Mwi, sabuni rero ko nayibuze muri dusha. Kevin nturoga. Urakererwa nyamara. Ireba ko kwidirisha. Hagituza ariko mwana. Ikanwa ga passport ndo yuko nagusiga sha. Kanigire ku ishuri nakazi kawe. Nisa, mwari mugiye ntabwiye ko navuganye na mama wanyu kare. Eh, mama ni yakubwiye ngo iki? Ngo yarishimye cyane ko abaye uwa mbere mu cyareta na Keva akaba yarimutse. Yewe, ukuntu Keva yaragiye kuva mu ishuri naye ifite ubwaka azasiba. Yewe, nange rwose yarampangayikishije. Ahubwo mukomerezaho. Dore ya nimero gushaka irongira bipye mwe. Jyewe se? Yego, namuvugishije yambwira ko yitwa Christian kandi ko ari wowe washaka. Ubwo suwo. Suwe wamuhaye nimero yanjye? Nigeze kuyimuhamagaza rimwe. Ko mbona gushaka cyane se gushakira iki? Simbizi pe. Ubundi se Christian ninde? Ni umuhungu ujya unsobanurira amasomo. Rero kiramuhamagare ndabona gushaka cyane. Oya, ndamubona ningera ku ishuri. Ahubwo ndamwihaniza kubipa abantu bakuru. Oya, niba ari mugenzi wawe mwigana utamukura umutima. Gusa umubwire ko atari wowe wifite. Yego, ndamubwira. Ani, harakantu nshaka kunyumvira mpita njya ku ishuri. Nta mwanya mfite Keve. Ariko wajya ushyigikira mubyara wawe muri game. Waretse nka kwemeza. Nyemeza se mu biki. Umva ko muri Sakwe mwaririmbaga. Umva iya kapela ariko. Iyo wishimye nubasha kubisha. Ngugo rero na uraririmbye. Sinumva sari nk'inyombya. Ngo ngwi. Yawe. Ahubwo kuki kuva watsindwe cya leta usigaye ugira umutima mu. Ndakuyamye Keve. Ariko ni ko kuvugishije ukuri wakoze ikizamini cya leta ubona turatunota. Siki uvuze ngo iki Keve? Hagara ngo asubire kukatambuka ndende ndakwishura. Kamisha umutwe gusa. Ani? Ani bite? Eh bite? Keve se ko yiruka nk'uguhunga. Amugani mu cyiki. Umva kiba kimo kunsaza Valentine. Eh, pazo bite? Nizo wangu. Eh, tese. Wewe kumbona mwese munsuye mu gitondo bimeze gute? Nyine. Sha ewana ni pore kabisa. Bibaho pazo. Tese sava se? Sha ni nge biragenda gusa numvise ko watsinzwe numva birambabaje pe. Sha. Nuko nyine byagenze tese. Sha pore disani ndabona wanananutse. Hashijemo. Ubwo se ko maso yatukuye urerwaye? Wapisha Valentine ni grip mere nabe. Eh, bwebwe se gahunda ni iyi? Sha nange nta kigenda ni. Ko nabuze amanota ya Bruce se, urumva ntari nkawe. Ako mujye munyumvira. Francisha ntukanyine kumubyimba. Ubwo se urumva nkanjye wabuze noneho na manota ya diplome koko. Sha cyakora byo niba nange. Cyakoze. Habonetse amafaranga nakiga kaminuza. Tese niwe wadukoranye sha. Tese sa shaho. Sha nange ni amahirwe. Nge Bruce narayibonye da. Ndi gukora internship umwaka utahaneganya kujya kwiga. Yewe, nega kabisa. Ndi gukora no kujya Kigali. Hari agenza ajya kuvugira aho yitwika koko. Ah, yitwa ngoki. Si mu cyenda wana hashubitse koko. Azo mana yanjye. Aha, sha, courage rwose mbifurije amahirwe. Naye ibyanjye byo sinzi rwose. Niza, gwinu reba inkwavu zacu, nayo ko hari mutwana. Yewe, gajo. Bego twana twishiwe ni tungahe. Havuta twishije mbeho mwi. Mwana ko tutaramera ubwoya. Sha gajo mbega ibikwavu tugize we. Ahubwo mama w'ututwana ni ukumuhemba ko yabyaye. Sha none kujya duturanya ubwatsi bwiza bwiza. Uramenye uzane bwinshi mwe, dore ni wowe utahiwe. Umva ahubwo kaju. Wambabare nimugoroba ukazana ubwatsi mu mwanya wanjye, ko ntari buboneke koko. Ngo iki? Urabagiye hehe se? Ni ahantu yewe. Ahantu se haruta umushinga wacu ni hehe? Ariko se ubwo wakwihanganye ko nzakwishyura iyo nshuro. Nutahambwira ntabwo mbyemera, ubwo utangiye kumvunisha. Ako nawe gajo. Umva Kristi ashaka ko duhura. Ariko mwi, iyo Kristi yagushaka gahunda dufitanye zose uhita zica. Oya rwose gajo, bas niba byarabaye mbabarira. Ese ubundi cyagiye ko wagiye kumusura, nakubwira ngo nguherekeze ukanga. Sha nyine Kristi yari yansabye ko naza njyenyine. Ngo iki? Akubuza kugendana n'inshuti zawe se? Uya, nuko hari ikintu yashakaga kumbwira ndi jyenyine. Nimwe, ni igiki yakubwiraga? Nyine shakaju, ni ibintu ako si ngombwa kubivuga. Ariko mwe,
utabeshye turi inshuti nyazo. Ehe, Gaju, niwe nshuti yanjye ya mbere pe. Noneho rero wimisha, ni iki Kristo yakubwiye wagiye kumusura? Keva, congratulations. Congratulations, se biki shasine. Iyo option tuziga ni samana. Ahubwo natunguye nuko tuziga nana mu gatatu twariga. Ah ndeka shasine. Ubu ndi kwibaza ikintu nziga ibi bintu ngiye nkumva ntabyumva pe. Ahubwo ari wese muvuze bw'amatungo se? Reka reka sine. Iwacu dufite amahene. Uza akazi kabamo. Nabonye mbivamo se nabisubiramo da. Usukuntu ngiye nabishakaga nagira imana bakabiza nino. Ariko se nkubwo mvuze abikoze ikintu byiga sine. Chakeve nabonye noborora cyane nizeye ko nzabona akazi pe. Aha nakubwira iki? Ubwo ko nziga ibintu nashaka mbivemo. Kuki se udasaba bakaguhindurira ku kigo gifite amashami menshi? Mwana sine, ngewe sinashakaga kuguma kwiga ino pe. Ngo iki? Washakaga kujya kwiga hese? Nashakaga kujya mu mujyi. Ibintu by'icyaro birandambiye pe. Ukiga iki se kandi? Ni umuziki tu. Kandi mwitaho ni niho umuntu azamuka mu gakino. Simeruka wemera ngo wahabije abantu mu kizamini cy'umuzikira. Muna natsinzwe da. Cyunyumvira. Naraze ni cyakunaniye nyine. Usikwemera gusa. Njyewe umuziki wananira sinde. Ariko uzi ukuntu nzi kuririmba. Ujyame wiyorose. Nuro turote neza. Umutima nutuze. Shaman, umbiryo jwi batahisemo ra. Nabo barihombeye. Icyakora urabizi mwana Kevin konga. Nawe unyumvire pe. Ubuse nibande baziga umuziki muri uyu mwaka niba ntari. Ese buriya ugiye koze directrice ntiyabikugiriramo? Eh, ariko ra. Wa mugani reka musange mu biro mubwire numve. Ka utawe bayi. Sha Kristo urabipagura we. Shamwe, nta maintenance nari mfite. Ahubwo se kuki utahise umpamagara? Iregire ya telefone ntabwo ari yange ni ya tante. Ngo iki? Yibaba we, n'inshuro zose na mubibye. Uko bizi se ngira telefone? Uziko nari nanakwandikiye ngo bizu sheri, bikanga kubera ko nta maintenance yari ariho, nkabona kubipa. Kiwe? Kristo yari ya nimero zayo tuyisiba. Shanda isiba pe uziko nari naranditseho ngo shube. None se wanshakiraga iki Christian? Nta kindi be, nashakaga kugusuhuza ngo numve ijwi ryawe. Bega wowe Christian, dutangira gukora netide sinari nzi ko bizagera. Erega nari naragupofotse. Umva mwi ko abajama bambaza niba dukundana nzabibemerere. Uzakora icyo ushaka. Shamwe, maze naraye nanakurose. Banza se ngo iki se sha Christian? Ubu se mbivugera? Uyu sha mbabarira umbwire ikintu wandose. Ni kibi se? Nyine narose wansuye nanone nka cyagi. Sha sinzongera kuza iwanyu njyenyine. Niyo naza nacunga ruko iwanyu bahari. Oya shamwe, uriya munsi nsura tukagirana ibihe byiza narishimye. Apu, genda wowe. Ibihe byiza se he? Nukuri da, ahubwo uzongera nsure, numvise ari byiza. Sibyo sha? Oya Christian, bitazaba akamenyero shawe. Humura ntabwo byaba akamenyero mwe. None se ntidukundana? Mamani. Kame. Aka gakawa karahumura neza rwose. Ariko ngira amakandi gasukari papa ni. Oya. Irakoze se? Sinari nzi. Ese anikari? Anikari mu cyumba cye. Undi se kuyo navuga ku kazi yahitaga aza akansuhuza, byagenze gute? Yewe kuva yatsindwa ikizamini cya leta ubona asigaye adukwepa. Gusa kumva icyo aricyo gisubizo koko? Nasana ndamutse. Ani. Kayame mama. Ngwino hano ma. Reka nzi. Rero umubwire neza kuko nawe buriya afite akababaro. Birumvikana kandi yari umuhanga. Ahubwo sinzi uko byagenze rwose. Yewe. Wiwe papa. Bitani. Ni byiza papa. None se muranshaka cyane ko nari ndi gutunganya icyumba cyanjye. Ani, icara hano. Uzi ko wagira ngo usigaye uduhunga. Ani. Karame.
rero ndagira ngo tuganire ku myigire yawe kuko ari amanota rwose ni make pe ni make rwose rwose mumbabare nanjye nari nzi ko nzatsinda sinzi uko byagenze birumvikana rwose reka kandi bibaho none se yani karamba uzasubira kwiga ryari uravuga ko njya gusubira se papa none ahubwo ko mbona uniform usiga wikorana uzigana iki niko mama ni karame hije posi uniform era aha yenda bona uniform yambaye papa rwose ntago nshaka gusubira muri secondaire ko yani none se ukumva ko byagenda guteka ko mwana wa asuga icyo gisoro nagikwiza he papa abandi twiganaga bararangije none ukaba wumva utize wazakora iki kuko dasubiza ani nyene igisubizo cyawe bitarenze ejo urumva ese sine bwinsi kubamva nta solo fite sha sha mwina bonye utinze gusohoka nkeka ko mwebwe mukiga sha utere bitambwe abantu mukina foot mu muzi kwihuta bya hatari shatse ko nanaheruka gukina ukuntu umbe gukina foot sine usko witashije ku ijipo yibabwe usko nabimenye mwi akira ngo utize umupira w'imbe ukenyere urakoze shamwe apore wana nizere ko bavuye muri classe bitabaye gutye kuko aho warutanze pe ubundi se babasikiki kujya mu yango se si bisanzwe ngo ibisanzwe uzi stress nge bintera ariko abantu bakwiye kumenya ko ari ubuzima bw'umukobwa ntibamuhe urw'amenyo sha amahirwe nge maze igihe nta mihango iza ngo kimwe ntabwo yaruka imihango yee ubu rwose nimereye neza yagombaga kuza ubushize ntiyaje none ukaba uri kubyishimira nta n'ubwoba ufite ubwoba se bw'iki none ubwiza ko uyu mukobwa abuze imihango ko ari kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko atwite ngo iki sine none se mwe hari umuhungu mwaryamanye reka rekama ibyo sumbaza ni ibiki